ndi imbere ya kamera n'imbere y'iteraniro n'imbere y'Imana nahuye n'umuntu muri 2009 mfite gahunda yo kujya kwiga ibugande narasezeye abantu naraguze ibikoresho mpura n'umuntu kiruhura muri ADPR aravuga ngo bamuciye igitsina muri genocide witonde arangije aravuga ati umuntu wabinkoze naramubabariye naramufunguje niwe umuntu akwiba ntumubabarire ubwo mugira imbabazi nibuka abantu bose nanze kubabarira kubera ibyo bankoreye mbonye umuntu wabari wamuciye igitsina bitavuga nti imbabazi ndazitanze namubwira nti wese komba kugisenye wazaza gutanga ubwo buhamya ati nta telefone ngira nifata nimero yanjye wowe nubona telefone uzahamagara ngiye mbigisenye nkore ibiganiro kuri RC Rubavu radio y'abaturage ba muri paruwasi ya Gisenyi mu mujyi wowe nubona telefone uzahamagara ngeze igisenye ndeba pasteur Claude aherutse hano umushumba Claude w'Imana aherutse hano twari kumwe yaranyoboye bwira pasteur nta buhamya ugira ati kubera iki ninabonye umuntu utagira igitsina ati kandi uzikoraho wamubonye ntitwahuye twicaranye ku ruhimbi uwo muntu wamubonye ntitwicaranye aho mushaka azaza gutanga ubuhamya ati none se agira telefone ntiyambwiye ko nayibona azaza haci ibyumweru bibiri telefone irampamagara nyitabye umuntu arambwira ngo nitwa Sabimana Salatier aho ni amakuru yanjye nzi gitabo cye kirahari yanditse bitabo ati naje na Virunga waza ukamfata ko naje hajya gutanga ubuhamya bwira mugenga mudiya ko ntizana imodoka tujya gufata umukozi w'Imana utagira igitsina yaje tujya gufata Salatier tujya mbuga ngari Salatier atanga ubuhamya abantu barapfa barashira bw'ibyamubayeho ndamuzengurutse umujyi wa Gisenyi yarangiza gutanga ubuhamya akavuga ati buri mwaka ngi burayi gushyiramo agapira nzajya nihagarikiramo uyu mwaka rero taha nta kintu ndabona pastor afite mushyireho igiseke mu shyikira umuntu w'Imana wakibwa ko ufite igitsina rutagifite uti akira twamuhaye amafaranga Salatier turasura korali Bethlehem perezida wa Bethlehem yitwa Inosa Muhira sigari rimba muri Sharoma hangaha twari kumwe turasura korali Bethlehem nijoro ijya mu cyumba hejuru Gisenyi baradutegereza umuntu araza abwira pastor Claude arambwira ati kuri ya mukisi mwatumira uko atagira igitsina ko muzi muri 2004 avuga ko yajyaga kuzimu uriya muntu 2004 wajyaga kuzimu 2009 kwa dafite igitsina si umwe skoro pastor ati ko yanditse nibitabo ko ubwo ni ibintu bye bikomeye ati aje agiye gusura korali wamunyujije muri biro tukamuganiriza nzamushoreye umuntu mbaraga yitwa umuntu ngeze ku muryango w'urusengero ngude yako nadutangira aravuga ati pasteur na nyobozi bari muri biro munyuremo babanze babavugisha mbere yuko musanga korali nejana na Salatier na Fier ninjye wamukuye i Kigali ninjye wamuzanye tugeze muri biro dusanga nyobozi irateranye n'udutebe tubiri yanjye n'iya Salatier turicara pasteur Claude arahaguruka arambwira ati Boniface ntabwo turaza gutinda uyu mushyitsi wamukuye namukuye i Kigali kiruhura niyo twahuriye nta handi umuzi ni nta handi muzi ati hano dufite umudiyakoni wavuze ko ashobora kuba amuzi imyanya ari kumwitiranya reka mutubwire umudiyakoni arahaguruka aravuga ati ntabwo nzi muri 2004 turi muhanga turi gahogo uvuga ko wajyaga kuzimu undi ati njyewe ati baguhaye n'imyenda icyo gihe nari impari ati washaka gupfobya jenoside akora abatutsi kandi ati njye banciye igitsina ntacyo gira pastor aravuga ati mwiterana amagambo ndumva byoroshye nta mugore wicaye muri twe twese turi abagabo ntatwereke ibise nabyo oh nyabuneka mube maso mwitonde iyi mbaraga yitwa umuntu muyitondere umuntu ubwo ngubwo nagiye kumva numva icyuya kimanutse mu bitugu urumva ninge wamuzanye kugenda urata abantu ngo ni amashuti yawe ngo uzumirwa bazagukoza isoni uzatangara Salatier yabwiye pastor ati nase pastor nambura ubusa mu bantu koko pastor ati nayo ndumushumba niwe ubitinya umbwira abari njye ubanza ukuremo kuko ubuhamya ni ikintu gikomeye wa muntu wa mudiyakoni kumbe yari umusirikare abaragusabwira pastor ati pastor ndabona imbaraga zawe zishatse kuba nkankeye reka nkoreshe izanjye atushaka gukora ikizi yarasotse ntumbaze telefone yahamagayeho guhumbya no guhumura PPC wa polisi yaraduhagazeho mu nama aho twicaye muri sale komanda ati umpagara iki mwiri joro pastor ati n'umuntu twatubeye hano none ubuhamya bwo bwatangiye gukemangwa kwagira ngo mutubarize ati mubaze iki ati mubaze ko atagira igitsina komanda ati no gitangaza kiraguye gute se ati nyine yavuze ko bakimuciye ntacyagira ubwo korari iri hejuru itegereje umushyitsi komanda yaravuze ati ntabwo ntinda akazi k'ijoro kabari kenshi bereka ibyo bagusaba Salatier turabona hano hari abantu bakiri batoya ni babasore wowe na pastor musigare mbereke baradusora n'abitwa ba mani barimbaga mu mpuhwe baradusora tujya hanze barakinga Salatier abwira komanda na pastor ati mu byukuri bayobozi ntago njya kwirwa mbarushya ngo mbagore nahuye n'ibibazo by'inzara n'ubukene mbona nta handi nateka umutwe ngo bikunde ndi muzima komanda ati manuri pataro akuramo imbunda manuri pataro Salatier manuri pataro basanga ni muzima mwumva gashya gahari gakomeye
Tangiriro Tangiriro cumi na kabiri Somo umurongo wa mbere tugere ku wa gatatu. Bibiliya iravuze ngo Uwiteka ategeka Aburahamu ati va mu gihugu cyanyu usiga umuryango wanyu n'inzu ya so ujye mu gihugu nzakwereka. Nzaguhindura ubwoko bukomeye, nzaguha umugisha, nzogeza izina ryawe, uzaba umugisha, kandi nzaha umugisha abakwifuriza umugisha, kandi uzakuvuma nzamuvuma, kandi muri wowe murinde oyivuge wimvuga murinde kandi muri wowe nimwe imiryango yose yo mwisi izaherwa umugisha. 26 ibice 26 itangiriro murongo wa 19 tugere 22 itangiriro 26 19 tugere 12. Bibiliya iravuze ngo abagaragu ba Isaka bafukura muri icyo gikombe babona miriba ry'amazi adudubiza. Abashumba b'Igerari batonganira ayo mazi n'aba Isaka bati na yacu. Isaka yita iryo riba Esek kuko bamugishije impaka. Bongera gufukura irindi riba naryo bararitonganira agita Stina. Avayo afukura irindi riba ryo ntibaritonganira aryita Rehoboti. Aravuga ati none Uwiteka dusize ahagutse natwe tuzororokera muri iki gihugu. Amen. Hari umurongo Alphonse yasomye nshaka kongera gusoma uri muri Yosuwa 14:11. Yosuwa 14:11 dusome Yosuwa 14:11. Haravuze ngo ubu ndacyafite imbaraga nk'uko nari nzifite urya munsi Mose yanyoherejeho, uko imbaraga zanjye zameraga ku rugamba ntabara ngatabaruka na n'ubu niko zikiri. Amen. Tuyogani ijambo rivuga ngo kudacogora kugera ugeze ku byo Imana yavuganye nawe. Kudacogora, kudacika intege kugera ugeze ku byo Imana yavuganye nawe. Nitwa Singira nk'abo Boniface, ndi umugabo, ndi umuvugabutumwa, ndi umukristo wa hano. Nshimiye itorero n'ubuyobozi batekereje ko uyu munsi nanjye nagabura ijambo ry'Imana, bahaye ikaze mu ijambo ry'Imana abo turi kumwe ndetse n'abadukurikiye batari mu iki cyumba turimo. Imana ishimwe. Shimiye bene data babanje ari Mbabazi Alphonse ndetse na Auguste kubw'amagambo meza batuganirije. Mureke mvuga iri jambo rivuga ngo kudacogora, kudacika intege kugeza ugeze ku by'Imana yavuganye nawe. Ndagira ngo mbatangarize ko tukiri ino tugituye ino hari ibintu Imana yadusezeranije birahari. Tukiri ino tutari twahava hari ibintu Imana yadusezeranije. Kugira ngo ubigereho, kugira ngo ubyakire, kugira ngo ubifate, uri responsable wo kudacogora kugira ngo ubigereho. Dufite urugamba rw'abantu bisizemo abantu ngo ntacyo babamariye. Mbere yuko bagira icyo bakumarira, wowe uri responsable wo kudacogozwa n'incamugongo. Nimuvuge ngo amen. Alphonse yavuze amagambo akomeye mwarimu yungamo. Iyo umuvuga butumwa bwiriza hari abandi uba wumva wamwongerera nk'ibintu akakomeza akagenda sunikamo by'ibihekane bimeze ukuntu. Yavuze imbaraga z'Imana ndatangara. Nimuvuge ngo amen. Uzi ko Daniel yavuze ngo abantu bazi Imana yabo igi batiza ku izo mbaraga, ngo abantu bazi Imana yabo ngo bazakomera. Nibamara gukomera bakora iby'ubutwari. Yesaya yaravuze 47, aravuga ngo nihe intege ngo barambiwe n'utibashije ngo imwongera imbaraga. Yaravuze ngo abasore b'imigenda ngo bazagenda baruhe ngo bazananirwa, aravuga ngo ariko abategereje Uwiteka ngo bazasubizwamo intege nshya ngo baziruka be kunanirwa, bazagenda be gucogora ngo bazagurukisha amababa nk'ibisiga. Hagucogora, kudacogora kugera ugeze ku by'Imana yavuganye tukiri ino birahari. Niba ari Dawidi, niba ari Salomo, niba wavuze ngo uwicisha bugufi ngakubaha Uwiteka ngo ingororano ze iki ubugingo n'ubwa kangahe. Narapostinze ejo bundi kuri status yanjye ndavuga ngo mbwira ibintu bitatu nyifuriza nkirino. Abantu baratsindwa ngo tukwifurije ngo ubugingo buhoraho
ngo tukwifurije ngo uzajye mu ijuru hari ibintu ngikeneye mubanze mubivuge mbanze mbibone cyangwa muvuga ngo ukingo se nimwe mu butanga nari postinze kuri status yanjye shyiraho ifoto ndavuga ngo wowe ureba status yanjye mbwira ibintu bitatu wumva unyifurize mbega ngo murandika muranyifurize ijuru n'ubugingo buhoraho niba mu bukode mwavuze ngo Imana iguhe inzu Imana iguhe imodoka Imana hari ibintu tugi munyumve neza nimuvuge ngo amen. Uyu mugabo witwa Abraham ni umugabo wahamagawe ari mu gihugu cy'iwabo ari kwatera Imana ifite amaboko iramuhamagara iramubwira ngo nugira umwete ukanyumvira ukava mu gihugu cyaso hari ibintu bitandatu yamubwiye ngiye kunyuramo nirukanka nimuvuge ngo amen. Yarabwiye ngo icya mbere nzaguhindura ubwoko bukomeye nta muntu udakeneye gukomera ino Rujugiro yapfuye niba ari ukubeshya simbize Rujugiro yapfuye mbonye byakomeye ni umuntu wari ukomeye ni umuntu uzwi nawe umenyekanye ntacyo bitwaye ariko uzi kugira ngo bakuba abantu babaza aho utuye birwe ngo ngose ngo abino dushaka kumenya aho utuye izina ryawe rimenyekane ibwira Aburahamu iramubwira ngo nzaguhindura ubwoko ukomeye kabiri iramubwira ngo nzaguha umugisha gatatu iramubwira ngo nzogeze izina ryawe ugomba kugira amazina azwi iyo umuntu uyu atajya kuri gungwa kuguringa kubone ariko muri karitsi umuntu nagusura nabaza aho utuye si kugushakisha bakakura murimo muranyumva buri haruvuze ngo se nakomezwa n'iki iyo uri umumotari ngiye gutega moto ndiba ku motari yambaye ijire ndiba ko moto yayogeje ibyatuma umenyekana n'ibyinshi curuza inyanya tumenye ko nidukenye n'inyanya nziza tuvuge ngo runaka arazwi acuruza inyanya nziza bakumenye kugira inyanya kuki utazwi niki gituma utamenyekana nuko waracoguye ntiwigeze ukira umwete mu byo ukora iramubwira ngo nzogeze izina ryawe icya gatatu yaramubwiye ngo nimuvuge ngo amen nimuvuge ngo amen. Icya gatatu yaramubwiye ngo nzogeze izina ryawe icya kane yaramubwira ngo nzaha umugisha abakwifuriza umugisha bose icya gatanu iramubwira ngo uzakuvuma nzamuvuma icya gatandatu iramubwira ngo muri wowe muri nde muri wowe nimwe amahanga yose yo mu isi azaherwa iki muri Abraham buro dufite urugamba rw'abantu basenga amasengesho bakayacurika umuntu agasenga akavuga ngo mana ngo uzampa umugisha nk'uwa Abraham nibyo ari kujya unongeraho akavuga ngo uzampe n'ubukire nk'ubwa Abraham ntabwo yari afite umugisha gusa ntiwagira umugisha ngo ubure ubukire kuko iyo abashyitsi bamusuraga ari batatu yabagaga ikimasa ariko warasurwa na babiri ukagura inusu y'inyama kandi ukazibara munkurikire munyumve munyumve ukeneye kudacogora kugera iyo umuntu agusura wamuha icyayi ntuzi utwaye amata mu kantu baze ngo nkunywa tungahe urambaza utwonko wasaho ngashyiramo nkinywera urushaka iki iramubwira ngo muri wowe nimwe amahanga yose yo mu isi azaherwa iki nimunkurikire muvuge ngo amen. Abrahamu umugisha we ntago wagarukiye kuri we gusa wabaye uruhererekane bibiri tubwiye umuhungu we witwa Isaka Isaka ngo yaje kugera igihe ahungira mu gihugu cy'abafilisitiya ageze mu gihugu cy'abafilisitiya agira umwuga wo kuhinga arabiba agira ate arabiba aravuga ngo sincika intege ndabiba aya magambo nayasomye ndatangara ngo yarabibye ngo maze ngo uwiteka ngo arangije amuha umugisha ngo uwo mugabo aba umukire agenda arushaho ngo ageze aho yabereye umukire cya ugomba ikibazo dufite abakene benshi kurenza abakire benshi tugize umugisha abantu benshi baba bakire abakene bakaba bakire kuko iyo uri umukire mu bakene benshi baragukonsoma ugasigara ntacyo ufite ariko tugwije abakire twaba mu iki gihugu tukabaho neza Isaka ngo yabaye umukire ngo agenda arushaho ngo ageze aho yabereye umukire cyane nimwumva akantu kantangaje sinahasomye hani hejuru ngo arangije ngo atera abafilisitiya ishyari burya nta mukene ugirirwa ishyari ngiye kubabwira amagambo akomeye ngo atera abafilisitiya ishyari nubona abantu batangiye kugirira ishyari ujye umenya ko ibintu byaje ukumva batangiye kugira ishyari bakuruganuza ujye ubwira Imana tubandinde basaze ngo bamugirire ishyari amariba yose Abrahamu se yafukuye akiriho ngo batangira kuyasiba abakene mana uturinde ubukene tukirino uduhe kubukire abakene bagira ibikomere bagira amatiku nukwirirwa batuka bakire ngo umureba ngo abakire si abantu ninde wakubwiye kumukira atari umuntu ngewe nkunda abakire mana kandi natangiye gukira kubera gukunda abakire reka mbabwire
uwo wisanishije nawe, uwo wikonektinze nawe, byanga bikunda uba nkawe. Utindanye n'umuroza kwigisha kuroga, utindanye n'umusirimu uhinduka umusirimu. Sinkinywera icyayi habonetse hose. Bagira ishyari kandi ndashaka guca ibintu mu bantu, ndashaka guca ibintu mu bantu. Abantu bubatse ibintu ntazi ibyo ari byo, ngo nguriya muntu ngo bahora bamwicaza imbere, we wakicaza umukire inyuma, abakire bicara imbere. Unyumve, ntabwo aribo bahiyicaza, bafite imbaraga zibemerera kwicara imbere. Bo abakristo cyangwa abarokore dufite uburwayi bukomeye cyane, dufite indwara. Kwicisha bugufi simbyanze, nibyo. Ariko nanone kwigera ngo ukabye warazaga abantu ngo dusengana ngo wagira ngo ntibanze, ntabwo tukuzi. Tukumenya gute? Turakumenya, kuko niwimenya tuzakumenya. Ntabwo dutegereje kutubwira ko tukumenya. Imico yawe, imyitwarire yawe, imyambarire yawe, imigendere yawe, imivugire yawe izatuma tukumenya. Utiriwe uvuga ngo muranze, ariko ubundi ngo abantu baranyemera, ubundi se uriyemera? Mbere yuko tukwemera, ubundi wowe wumva umeze gute? Ngo batangira gusiba amariba, barayasiba. Turi ku ijambo ryitwa kudacogora kugeza ugeze ku cy'Imana yavuze ngo basibye aya mariba. Uyu muhungu aravuga uko byamera kose, ndasibuza amariba. Ngo ahera ku iriba rya mbere ise yari yarafukuye, ngo ararisibura. Amaze kurisibura baraza bararisiba, bavuza induru. Aravuga ati we muri abanyarusaku sinabana namwe. Arabakwepa aragenda afukura irindi ya kabiri. Sitina arareka ajya kurinda ararifukura, naryo bariritonganira barigira impaka, aryita Eseke. Aravuga ati ibi nabyo mwatonganiye mwagira impaka nabyo musigarane. Nubona umuntu yazanye ibintu by'amatiku, musigira isetu ujya gushaka iyawe. Uri urwana n'umuntu kubera iki? Urarwana n'iki? Nucuriza amateusi bikanga ajya Nyabugogo, niyo wajya mu gikari ari Imana yavuganye nawe, tuzagusangayo. Kiri guhangana n'abafilisitiya, umugisha wawe byanga bikunda. Wirwana n'abantu ngo ninjye wahageze mbere, ngo kuki ngo wirwana nabyo. Arare basigira ngo ajya ku iriba rya gatatu, ngo ryo ntibaritonganira. Aryita aravuga ngo none Uwiteka adusize ahagutse, natwe tuzororokera muri iki gihugu. Komeza ufukure kuri Sitina n'ibyanga, ujye kuri Eseki, Eseki n'ibyanga, ujye Rehoboti. Mureke mbabwire, hari ubuhamya wenda tutakunda gutanga ko tubusubiramo kenshi, ariko naratangaye. Uzi ko kudacogora byakwimura mu cyiciro bikagushyira mu kindi. Nzabivuga mwarimu Speciose ahari. Nakodesheje mwarimu Speciose imyaka itatu, yari afite inzu hano mu cyaha, hafi ndayikodesha, yari iruhande rwa ruhurura. Ni umugeni w'ibyumweru bibiri, batwara inyama saa tatu z'ijoro, ubugari buteretse ku meza. Nari nabwiye madamu turaza kurya neza. Eseki barabyiba barabiterura, baraziba. Imana aho ntabwo ndaza kuhatinda. Narahabaye ndahava, njya ahandi ndahava. Undi yakodesheje rimwe, nanjye ntacyo ntabwo ndacika intege. Aha ndahava, njya ahandi. Ariko ahantu ngeze ntabwo wapfa kunyiba inyama. Byakugora kuziterura, kuvuga ngo uzihakura uzijyana uzirengane, byagutwara imbaraga nyinshi. Imana igutuze Rehoboti, aho ushobora kurya udafite ikibazo, aho ushobora kurya mugasinzira. Imana igutuze Rehoboti, aho umwana ajya ku ishuri agataha ukavuga ngo byanga bikunda nta murozi ntigutinya ahangaha. Imana igutiza ahagutse, gutuza. Nimuvuge ngo amen. Kudacika iki? Kudacika intege ukageza ku byo Imana yavuganye nawe. Haleluya. Hari umwuzukuru wa Aburahamu yitwa Yakobo, mu bice 32, ngo ari guhunga ngo yageze ahantu ngo araryama, ngo bigeze nijoro ngo ararota, ngo arose ngo abona marayika, ngo arangije ngo aramufata. Kudacika intege, baragigirana. Komeza urwane, komeza ugerageze, baragigirana. Umuseke uratambika, marayika abwira umuhungu ati we ndekura, hasoni uri muntu ki? Kugereye amasaha urukera, umuseke uratambitse, nta muntu ujya umbona ku manywa. Umuntu wambonana nawe yavuga ko yahuriye nawe he? Ndekura. Aramubwira ati ndakurahiye, sinkurekura. Hari ibintu byawe ugomba kubanza kumereza. Aramubaza ngo witwa nde? Aravuga ati njyewe nitwa Yakobo. Ati uri igikenya, uri igisuma kweri? Aramubwira ngo ubu tuvuganye rero, nguhinduriye amazina. Ntukiswe Yakobo ukundi, ahubwo uzitwa Isirayeli, kuko wakiranije Imana n'abantu, ukagira ute?
kanesha kudacika intege komeza urwane komeza ugerageze reka nongere mbisubiremo uyu mugi twawujemo tubona n'abantu bakadukanga ariko mwe muje ngo mubona ngo muzahaba ngo natwe byaranze kwanga no gucika intege ariko iyo ugerageje birakunda naraje mpageze njya kwiga no ubuzima bwari bwaranze kwiga byaranze maze gushaka ngo umudamu ntigiye kwiga nta wabi Kigali nibura adafite akapapuro na kamwe kudacika intege nagenda njyayo niga imyaka 4 niga nijoro nari hiwe n'abantu batagira umubare ngo uriye serabisi nyishyura itiki buzima burankubita ndiganwa nabyo bona diplome maze kuyibona umwana baravutse madame arambwira ati burera aho bigeze atubonye aka diplome nyindwa ashimira imana atubutuye guhangana n'umwana nawe yike ndavuga nake diplome ni hagije ndumva najya kuri kaminuza nkajya kwiga arambwira ati ariko noneho uri gitangaza urashaje urabyaye umuntu uzakubona wigana n'abana ntazaguseka ariko nanga gucika intege ndasunika ndagerageza ndagenda kuri kaminuza ngezeyo ngiye kwiyandikisha bahita bananyakira ninjiye muri classe sanga ninjiye muto mu myaka mwarimu dafani twariganye nawe ari mu batoya twiganye kuriya muri kumubona ari mu bantu bato twiganye mungu rishyire mu nyumvi nasanze abasaza ku ishuri bafite imvi bafite impara kudacogora nta myaka ufite itabona diplome nta myaka ufite itatwara imodoka nta myaka ufite itakubaka nta myaka ufite itabyara nta myaka ufite itashaka nta myaka ufite utakira imyaka yo gukira yararenze barakubeshye wakira ushaje wicogora ngera ku ishuri ngeze umwarimu utafandi twariganye ngeze ku ishuri ngira ibyago nicaraga imbere yarabizi buriya ari gukuru isura banyicaza hagati y'abasaza babiri bakajya basinzirira rimwe munkurikire kudacika intege kudacogora abasaza bagasinzirira rimwe mu ishuri igihe kimwe ndebye uburyo mbona yasinziriye ndebye ubumoso mbona yasinziriye noneho umwarimu watwigishaga ari umukoreya ntiyajya agatanga amagurupe ariko umwarimu amara gutanga isomo akabona abanyeshuri ryabacanze akagira batanu cyangwa icumi mwarimu udafana arabizi hari amagurupe amwe twagiye tubanamo rwose nuko mbwira umusaza aramukangura ntimuze uri gusinzira uyu mukoreya ntajya atanga gurupe nusinzira natanga ikizami ntuzabona icyo wandika umusaza arambwira ati mwana wa aturankanguye atuza gatotsi nari mfite noneho uri gusinzira mu masomo ameze gutya urabona uzandika iki arambwira ati buriya ndananiwe ati kandi no muri pansiyo ati buriya n'abuzukuru banjye bariga ntinoneho kuri muri pansiyo ntuhembwa ya pansiyo ati barayampa ntiwajya uryayo ngayo arambwira ati ngewe rero ati muri 81 ati imana yambwiye ko nzaba dogiteri none hari uwaba dogiteri atarize sha turi ku ijambo ryitwa kudacogora kudacika intege arambwira ngo niko imana yambwiye ati kandi mu muryango w'iwacu nta dogiteri wahabaye ni njyewe ushaka kuzakura icyo kintu nibura amateka y'iwacu agahinduka arambwira ati kandi ndi gusenga imana ngo nishaka nzapfe naraye nkoze graduation na gratinze imbere yanjye bajye bandika ijambo rivuga ngo ni dogiteri icyo gihe abitwa baroporo bigaga imbere yacu muzehe wapfuye ahantu abantu baramuzi ko ari ku kigo kimwe umusaza arangije arambwira ati kandi shaka ikukureba nkabona ukiri nka mutoya urabona imyaka mfite niyo ufite ntaho bihuriye noneho ngiye kugusaba ikintu kimwe ntuzacike intege ibintu byose uzajya uhagurukira ujye urwana nabyo kugera ubirangije arambwiraho kugira ngo uzapfe wambaye isengeri uzapfe wambaye karuvati ndabyumva numva bisaba umwete numva bisaba kudacika intege nongere nkomeza abantu bari aha ngaha hari uwo tuvuga ibintu ukavuga ngo ariko bariya abantu ibintu baba bavuga nibyo birashoboka imana ibikunyuzamo kugira ngo iremwe ubuhamya nimuvuge ngo amen hari ibintu imana yavuganye namwe mukiri ino hari ibintu imana babwiye izabaha ibitaraza nabyo birahari ariko muri ba responsable bo kubyegera mukabisanga ese murimo muranyumva neza imana yambwiye imodoka nayo babwiye ubushize n'ubu ngiye kongera mbisubiremo iyi mbwiye ndavuga ntiburiye yimpaye nayimaze iki ko ntazi kuyitwara njya kwiga amategeko y'umuhanda kumuhima muri eto ekore simvuga izina ntamamariza iyo eto ekore niga ukwezi kose nicaye niga ikinyarwanda niga ibyapa bya 86 imirongo miremire n'imigufi abana b'imyaka 18 ibintu byoroshye biri aho ngaho ukwezi gushize mwarimu arambwira ati tugufatire kode ryo gukora ikizami n'ibi ngibi narabifashe amfatira kode njya kumuhima kuri polisi nicara muri sare bampa mashini ishyiramo kode fungura ikizami haza ibyapa n'imirongo batanga itangazo ngo ni 20 amanota 12 kuri 20 ukaba ukiye provisoire ndavuga nti nabura amanota 12 naba ndafite ikibazo ndatayipinga nkora ikizami nkubita ku manota inyuma hari umupolisi nzamuye ko nshora ikizami haza 11 umupolisi arambwira ngo ubuzi nota rimwe ubutaha uzaribona aya ni ukwezi kose maze mu ishuri ndasohoka ngeze hanze numva ndazunguriye mwarimu ahita ampamagara azi ko ni mu kizamini arambwira umukozi w'imana watsinze ntinabuze rimwe arambwira ngo hano iwacu iyo umuntu atsinzwe umunyeshuri wacu afite promosiyo yo kugaruka agasibira ahita aribona garuka usibire kudacogora subirayo ndasibira
nize icyumweru kimwe arambira ngo batanze code ntifatira code mfatira code subira kumuhima bampa machine kirama ikizami nzamuye ikizami haza copy ya bya bindi twakoze ubushize ndavuga ntabonye 12 haba hari ikibazo mu ryango ndatypinga ndemesa soze ikizami nkubise ku manota 11 ngo uri mu police ntingo ino ndebere mu police araza ati niki nkurebera nti kubona ko wabuze inota rimwe ati ubutaho uzaribona narasotse ngeze hanze ndavuga nti barabahanuzi babonye ikintu sigaye sabona nk'imodoka barambeshye ni wacu ntawa tunzi gare ntago nzabisubiramo mbivamo haci icyumweru kimwe njya kwigisha kicukiro ngo cyari giterane cyagaruka ushime batanze umwanya wo kwigisha babanza bahereza promosiyo abantu bashima kuri hano babigenje haza umusoro umwe arashima aravuga mufite ishimwe ko kuwa gatanu nagiye gukora provisoire mbona amanota 17 maze gukora ishuro 38 kudacogora kudacika intege kugera ugeze ku by'Imana yavuganye nawe ishuro 38 ngewe nari nkoze kabiri ese ngira Imana mu mutima ntimbabarira nshibwe intege n'ubusa nzasubirayo njya gufata code ya gatatu code ya gatatu mvuye kuyifata nsubirayo ngeze ku muryango wa sare murana pastor Sharire ujyuza kutwigisha hangana waje gukora ajya muri kote njya mu yange ku nshuro ya gatatu ndakora mbwira Imana nti Imana wiheshe icyubahiro soze ikizami nkubise ku manota haza 11 ku nshuro ya gatatu tugeze hanze pastor Sharire arambwira ati nguye ku mwamba mbonye 12 wowe ubonye angahe ntimbuze rimwe ati hangane naraje ngeze mu rugo iwanje mugore wanje nashatse arambwira ati Sheri urayizanye ntimbuze rimwe arambwira ati ariko ufite ikibazo ufite ikibazo ishure eshatu imbere y'abapolisi bahora bakubona buri munsi uba wize uba wasomye naho numva nanjye akabagabo karaje nihagara ndamukanga nabwira ariko ibintu ubumbwira ubwo twaye imodoka ntibyakubera wagiye kwiga nawe ukabona provisoire arambwira ngo wamfatiye code mufatira code musabira ibisirabisi arasoma nanjye nifatira indi ngo tuzajyane tugeze muri sale yicara mu gihande cye nicara mu cyanjye nicara kuri machine mbwira Imana nti undinde umugore nabwiye Imana nti Imana umbabarire undinde uyu mugore iyi ni inshuro yanjye ya kane ndakwinginze ndakora nkajya nubura amaso nkamureba iyo yicaye habona yashishikaye ngakora cunga iminota ndamureba iyo yicaye ndavuga nti Imana nibura wende Imana imbabare nzihana ndavuga nti nibura na watsindwe aze kumva ukuntu ibi bintu bijya bimera kuko ibi bintu ntago byoroshye ndakora soze ikizami nkubita ku manota nkubiseho haza 11 ku nshuro ya kane nasohotse mbere ye ndagenda mpagarara hanze ku mesikariye ndi kwibaza iyo ndanyura ngiye kubona mbona yugurura urugi arasohotse aza ari guseka arambwiye ati Shari ati mbonye 14 ati ubonye angahe ndavuga nti Mana we mubwira ijambo ryitwa kudacogora kudacika intege shaka ko mubyumva nkurikire mutamarira iminota ihana irihuta cyane turi mu nzira dutaha arambwira ati ushobora kuba ufite ikibazo ni ntacyo arambwira ati kugira ngo bigende neza shaka amafaranga unyishyure njye kwiga imodoka ni rwose ntacyo nabikora ngomba kukwishyurira ndagenda ndamwishyurira ajya kwiga amaze icyumweru ari kwiga njya mu ikaye y'amasezerano nsanga Imana yambwiye imodoka ijwi rirambwira ati none se umugore wawe n'umushoferi wawe buriya azajya gutwara urumva azajya gutwara koko njya gusaba kode ya gatanu kudacogora kudacika intege ndagenda asubirayo ngezeyo nkora ikizami ku itariki 15 z'ukwa mbere shoje ikizami nkubiseho haza amanota 18 reka mbabwire ni ukuri ndagutangariza ko ibintu Imana yavuganye nawe birahari ariko kubigeraho uri responsable wabyo ubishatse byakunda ubishatse byakanga ngo nako ntagize ongera kandi ugerageze ngo narapurayinze bikanga ongera agende kandi ngo naraterese biranga ongera kandi urasabwa kuba mu buzima budacogora budacika intege nimuvuge ngo amen haleluya munyikirize haleluya muri Yoshua havuze ngo iki Bibiliya itubwira abisirayeli uburyo bavuye muri Egiputa bari bamaze imyaka 430 bari barakubiswe bikomeye yohereza Mose umucunguzi arabazana ntabwo nza gutinda mu butayu no ku nyanja itukura nta mwanya wabyo mfite ariko bageze mu nzira baricaye Mose na Aroni n'iteraniro Mose nk'umuyobozi na Aroni baravuga ati nta bantu b'abagabo bo kujyana abantu mu gihugu Imana yavuze ngo tugende nk'abasivile tutazi iyo tujya mufate abagabo 12 buri muryango mukure mu mugabo kandi mwizeye mubohereze bagende batata igihugu tuzagende tuza amavene n'amakaritsiye bitazatugora batora abagabo 12 natangajwe n'aya magambo Mose aravuga ngo nimugende mutata igihugu
baragenda bajya gutata igihugu. Bageze mu gihugu nasomye biri ndatangara ngo basanga uko Imana yakivuze niko kimese. N'imbuto zacyo ziraharuka Imana yazivuze. Ikintu cyantangaje kuri aba bagabo ngo barimo batembera mu mujyi banyura muri karitsiye ngo bahuye n'abagabo ngo barebare. Babarebye baravuga ati Yesu umwami. Ati no mu Bisirayeli nta mugabo ureshyushya. Ati mbega ibigabo we ngo birebire ngo imitima yabishyugwa aravuga ati wose ibi bintu mwakagira Imana mwe iki gihugu kuko Imana izakiduhereza. Igihe bahawe cyo gutata kigeze ngo barataha ngo baje basanga Mose na Aroni n'iteraniro ngo bicaye nk'uko mwicaye itsinda ry'abayobozi ryicaye hariya iteraniro ry'abisirayeli ryicaye nk'uko nguku baravuga bati twakire intumwa twatumye gutata igihugu baze batubwire uko basanze kimeze. Nagize ubwoba basize representant imbere wari uhagarariye delegation afata mikoro nko kunyifasha arabonya ko umuyobozi wa Mose na Aroni n'iteraniro muri rusange atagira ngo batangarize ko ibintu Imana yavuze koko nibyo ntigibeshya igihugu ko yakivuze niko kiri n'imbuto zacyo mwazibonye kwazizanye ariko twasanze yabagabo kuva twabaho nibarebare n'abasore barateruye niba Mose na Aroni mukunda abisirayeli nimuzabamutse kuko bari abagabo batumara twirebaga imbere yabo tukabona tumeze nk'inzige. Bongereho ijambo ryambabaje bavuze ngo kandi uko batubonaga natwe niko wikirenganya uvuga ngo abantu baravuga ngo urakene nawe ubona uri umukene niko wibona. Mose ngo ashya ubwoba, Aroni ashya ubwoba, iteraniro rishya ubwoba, abantu bose barakanagura bibaza ibibaye ngo harimo abagabo babiri uwitwa Yosuwa n'uwitwa Kalebu abagabo badacibwa intege n'amagambo batera intoki hejuru. Mose abwira Joshua na Kalebu ati mubaye iki? Ati natwe turashaka kuvuga. Eh, ati mubahereze mikrofoni namwe muvuke. Mbega abagabo bavuze igice cya 14 mu gisomo kiraryoshye. Mbega abagabo. Maze Joshua na Kalebu ati natwe reka tuvuge. Ati ngaho nimuvuke. Bati nyakubaha umuyobozi wadutumye namwe iteraniro muri aha ngaha natwe turagira ngo tuvuke. Ibyo bene data bavuze bijya gusa n'ukuri ariko siko. Igihugu ku Imana yakivuze niko twagisanze. Yewe nabo bagabo bavuze twababonye bari bahari ariko dukurikije uburyo Imana yatugaburiye mu butayu tukarya tudahinga ikatwambutse inyanja itukura abana bacu bakiga Kigali munkurikire mu nyumve twaje tudafite iyo twerekera tutazi gasyata tutazi Nyabugogo asobanura imirimo y'Imana aravuga Yosuwa nawe ahagaze akamutera inkokora ativuga na cya kindi ativuga ko yaguhaye n'umugore ativuga ko yaguhaye mujye mubivuga bitera Imana gukora maze barangiriza ku ijambo rivaho nyakubahwa nibo witeka twishimira kaba kidufata nkuko yadufataga kera azatujyana azatwambutsa azatugeza mu gihugu abanaki tuzabarya ntibafite kibakingira iteraniro ryose ryibuka imirimo y'Imana baravuga ngo kweri hari ibintu Imana yavuze barahaguruka baragenda igihugu baragifata Yosuwa arafata Kalebu aho ngaho maze Yosuwa atangira gutanga imigabane tangira gutanga imigabane y'ibyo Imana yavuze igihugu baragihindura ibintu birakomera. Kalebu aza kugera mu zabukuru yibuka ko hari ibintu Imana yavuze ari kumwe na Joshua bari mu iteraniro ajya kumusura akunza aya magambo ngo amugeze arambwira ati mwene damuraho undaramureba ati ko washaje ati ntago nashaje aravuga ati ariko ko mbona wahaye abantu bose njyewe ntugire icyo umarira kandi wibuka ko muri babaga bari njye nawe twaremye abantu agatima ibintu Imana yatuvuzeho turi Kadeshi Barineya nge nawe urabyibagiwe aravuga ati reka nkukire ha musaza ndabona ushaje ubu koko nuwagira icyakumarira urabona wawe ukigondeye inzu ukayubaka aramubwira ngo burya duherukanye mu myaka 40 zambaraga nari mfite mu myaka 40 ubu mfite 85 niko nkimeze ndacyarwana nkanesha. Mwavuga ngo amen. Mwanyikiriza ngo amen. Aramubwira ngo rero umve nkubwire. Amasambu yose narayatanze. Ariko nasemye guca 12 hagara ku murongo wa 13 na 45. Aramubwira ngo hasigaye umusozi. Izina rya uryana niyo kubera ukuntu ryitwa. Irimo code ibarikira kiriya to. Harimo code. Iyo code rero turasabwa kwikuramo. Kiriyata Ruba. Aramubwira ngo hasigaye umusozi. Hasigaye gakondo yitwa Kiriyata Ruba. Iyo gakondo irimo igihanda cyitwa Aruba.
niba wabishobora Fatimari aramubwiye ati mfite imbaraga wimbira karuba wembwira ko mpaye gusa nkwereke ati ndahaguhaye munani wawe urahari gakondo yawe irahari ariko harimo aruba harimo code usabwa wowe ubwawe gukuramo nimuvuge ngo amen none se ko iminota yanjye igiye muranyemerera mbasomera imbaraga esheshatu ziduca intege cyangwa ziducogoza zitubuza kugera ku byo Imana yavuze muremera nzivuga nihuta tuza kuzisengeramo shaka kubabwira imbaraga esheshatu zituma abantu bacogora zituma abantu bacika intege ntibagere ku byo Imana yavuze kandi bihari imbaraga ya mbere muyandike ni imbaraga menya ari nayo turaza gusengera ni imbaraga yitwa karande iki karande ni imbaraga mbi icogoza umuntu ikamuca intege ikamubuza kugera ku byo Imana yavuze kandi bihari iyo tuvuze karande abantu batangira kubirebera mu bantu b'abakene dufite abantu bafite karande bagenda muri vewiti umuntu akagira karande ataha muri etage ngiye umuntu yigeza ampereza amafaranga 5,000 mvuye mu butayu muri 2005 arambwira ngo genda uguri ipataro nibaza ukunda uguri ipataro ya 5 njya gushaka ipataro y'5 karande ni mbi cyane uziko umuntu aguha 60,000 ngo ugure igitenge reka kikwereka kiriya gitenge kigure cyakubera ugahita ujya kugura robedu 8 mureke karande ukagura mariniere 6-7 kara munyuvire nshaka kubabwira imbaraga yitwa karande ni imbaraga igucogoza ikakubuza kugera ku by'Imana yavuze nguri ipataro y'5 bampaye bingahe 5 nguri ipataro y'abakobwa y'umutuku idafite ipokezo na rimwe idafite umufuka bampaye 5 nguri ipataro ariko kubera karande y'iwacu yo kwambara nabi yo kutamenya ibyo basirimu nguri ipataro y'abakobwa ku cyumweru uza gusenga ngo nemeje abantu hayi karande we dusose umusore anjyana ku Rwanda arambwira ati se iyo pataro wayiguza ngahe nticyatanu ati ko ari inkobwa nterekada ati none se wabonye ipataro itagira umufuka wabonye ipataro itagira aho banyuza umukandara ati iyo pataro ni iy'abakobwa cyatanu nayiguze ndayahomba 3,500 nasaguye nayo nayariye karande iyi mbaraga ya karande umuntu yampaye 25,000 arambwira ngo ngiye kugura inkweto aranyereka n'ifoto yayo ati ya kumuteremuko ugura inkweto 2013 arayinyereka ngeze kumuteremuko iduka yanyoherejemo ngiyeyo ndabaza ndavuga nti inkweto igura ngahe barambwira ngo ni 25,000 ntigigabanywa niyo yayigura ndavuga nti 25,000 ndayagura inkweto imwe ndakato karande iyi mbaraga yitwa karande ugomba kuyisenya kandi igisenyeka ariko utegereza umuntu awubwira ngo ngwino ngusohokane njye kukugurira icyanya amafaranga asa yawe ugatangira gutekereza habi cyamake karande munkurikire neza karande irakatsindwa n'Imana inkweto ntabwo kuzigura aravuga amafaranga ni menshi ndayabika umujyi ndawuzenguruka umugoroba uragera ku mugoroba ntashye manuka ngera hariya kuri surufo nkura n'umuntu utwaye ibikweto mu ntoki ari kugenda acuruza ariko karande ni bimwe akagira Imana ndamuhagarika nizana inkweto arazana nyuza mu amaso mbona amizi ijya gusa nazazi nibanyeretse ku ifoto nabwira ngo inkweto nangahe arambwira ngo ni 25,000 nkubeze ngo 23 ati hoya ati icyo ni ikiranguzo nteka ngo 24 basi ati yame nguri inkweto ya 24 bampaye nguri ya 25 ngeze mu rugo mu gitondo ndebye sanga ntizihuye ni matambi ariko gukimugura imyenda nijoro mubiterwa n'iki karande nge nasuye umuntu ndamwisuri arambwira ngo mfite umukecuru twohereje muri Canada ajya dutuma ubugoro mureke mbabwire muri Canada karande y'ubugoro bwiwa ariko iki kintu kitwa karande kuko umuntu asengana karanda akaririmba na karanda agashaka na karanda uyu mugozi ucike ese murimo muranyumva imbaraga zituma tutagera ku by'Imana yavuganye natwe navuze ni nyinshi ndasomesheshatu indi ya mbere yitwa karande ngize ngo nyitindeho umwanya waturengana wibaza aho umuntu akurambagiza uri umukobwa ugasamana ku wa gatanu ufite ubukwe ku wa gatandatu umva uwo muzi winjije
umvi icyo kintu koze karande uzi ko dusigaye dutaha makwe ukumva abantu bakavuze ngo ngiye ngo ndo mu muryango wa runaka ko kwa runaka ibyo se bimaze iki ni karande zize zikurikira abantu ku buryo no kujya gushaka no kujya kurambagiza no kugira gute usanga ya karande yaratwokamye sinashaka kwa runaka sinagira kwa runaka karande twe turaba Kristo twamaze kujya mu gisekuruza cya Yesu amateka yacu agomba guhinduka tukava muri karande biri yavuga ngo iyo umuntu ari muri Kristo Yesu aba ari cyaremwe gisha ibyacera bibishize karande ari mureke mbabwire pe ntabwo wenda ari byo kuza kubishyira imbere ngo mbitake mbiyereke ngirene ndi mu bantu barwanye n'umugozi wa karande ndawucuracika kuko ndazizi izi wacu ndazizi izi wacu ndazizi hayi wambarizaho narazici aho tubona mu makote mu makaruvati wari kubereka twebwe ba mbere bakera muri karande iyi mbaraga tuyirwanye murayumvise kanyeveho minota yanjyanye imbaraga ya kabiri ni imbaraga yitwa igihe iki igihe kigira imbaraga ni igihe ni imbaraga ishobora kuguca intege mu by'Imana yavuganye nawe bikarangira iby'Imana yakubwiye bidasohoye kubera izi imbaraga z'igihe utamenye kuzimanajinga guzikoreshe Salomo yaranditse umubwiriza gatatu aravuga ngo ikintu cyose gifite igihe cyane yandika 12 yaravuze ngo ugiye wibuka umuremyi wawe mu minsi y'ubusore bwawe iminsi mibi itaraza n'imyaka itaragera ubwo uzaba uvuga ngo sinejejwe nabyo ubu dufite abantu banze kurya neza ngo bazarya neza bashaje basi bafashe konti ya broke ati wone iki gihari cyo kurya uzumirwa dufite abantu banze kuruhuka bakora nk'imitima adashobora kuryama ngo aruhuke ngo iki gihe ngo urabona ari cyo kuryama uzaryama igihe ni imbaraga ya kabiri ishobora kugucogoza ikakubuza kugera ku cy'Imana yavuze kubera kutamenya management y'igihe Imana iguhaye iyo mbaraga murayumvise imbaraga ya gatatu ni imbaraga yitwa ibintu iki dufite abantu ibintu byakuye ku Mana dufite abantu ibintu byakuye ku bandi ibintu bigira imbaraga kandi ntaga ibintu ari abakiriya bacu twe turi abakiriya b'ibintu munyumve ibintu ntago ibintu ari abakiriya bacu twebwe turi abakiriya b'ibintu imyenda yose imanitse mu isoko uri umukonsomateri wayo ni wowe uyambara yigutesha umutwe igomba kukwingingira kuyambara ntago muri kunyumva nabasize cyane ibyo kurya twe turi abakiriya babyo tutabiriye ntibyakirya ataka inazamutse cyane murimo muranyumva ibintu ni imbaraga ya gatatu ikura umuntu mu bwiza bw'Imana agashiduka yarabaye undi igihe cyo gusenga ibintu bikagukurura ibintu reka no kubitindaho kuko nta utabikeneye kandi twese turabishaka ariko ntabwo twe tugomba kuba bagaragu b'ibintu ibintu bigomba kuba bagaragu bacu nimuvuge ngo amen imbaraga ya kane ni imbaraga yitwa ahantu iki imbaraga ya kane ishobora kugucokoza ikaguca intege ikakubuza kugera ku byo wavuze ni imbaraga yitwa ahantu dufite abantu bagera ahantu bagashaka gusanaho kandi atarabaho wihindurwa n'ahantu wowe uri umuntu ufite imbaraga uri umuntu utagomba gucozwa n'ibyo kuko dufite abantu bagera ahantu umuntu akanga gukora ngiye ngo wambona ngo ndi gukora ibi ngibi bitewe n'aho ugeze ahantu ni imbaraga ica abantu intege ikababuza kugera ku by'Imana yavuze urasabwa kugera ku rwego urwana n'imbaraga yitwa ahantu uri higukura ku Mana higukura ku bantu higukura ku masezerano uvuge ngo uko byamera kose ndahakorera kandi bizakunda nimuvuge ngo amen imbaraga ya gatanu ni imbaraga yitwa abantu iki abantu Alphonse yavuze ibintu bikomeye namubwiye aje kwicara hariya yavuze ukuntu mu bintu Imana yaremye umuntu ari we gitangaza gitangaje
ngo umuntu niwe imana ibwira ngo nyuruha akavuga ngo ndanze ndanyuruha ngaha ntago yahatinze hatinda yarageze ahantu umva ntangiye kumva ibintu biremereye imana yabwiye yona irambwira ngo jya kuburira abantu banjye nyuraha ngaha arakwepa ariko ubwo imbaraga zayo nyinshi ibwira ifata igenda ubwira uriya mugabo ko ngiye ntajya nkina hejuru y'imbaraga ze hari imbaraga zanjye ifi iramumira amara iminsi itatu n'amajoro atatu ari mu nda y'urufi rero abantu nujya kugendana n'abantu jya umenya ko abantu uri kugendana nabo bafite ingendo iri mu cyerekezo cy'amasezerano yawe kandi ivuge mbegereye nari mvuze ngo abantu ugendana nabo jya umenya ko bafite ingendo iri mu cyerekezo cy'amasezerano yawe iragoye muze kuryandika kuri status yawe abantu ugendana nabo ugomba kumenya ko bari mu cyerekezo bafite ingendo iri mu cyerekezo cy'amasezerano yawe kuko Loti na Aburahamu bahagurukana bageze mu nzira murabizi ibyabaye yashatse kumwicira gahunda ashaka kuyobesha urugendo rwe ubu dufite abantu bashaka kudukura mu by'Imana yavuze niwikuba ku muntu mwaka wose ubona agushyiraho utuntu tw'amatiriganya shaka uburyo uwo muntu umubwira uti rero twabonanye dukuze kuko iki ngo umumara ngo ukwezi ngo utamvugishije amezi icyenda uba mu ndanyo kubera kuvugishaga ntiwabayeho se ngo batanyitaho banze umenye umuntu ni igitangaza umuntu ni imbaraga ya gatanu ishobora kugusenyera ishobora kukubuza kugera ku by'Imana yavuze utamenye ukubana n'umuntu nakababwiriye aha ngaha ndi imbere ya kamera n'imbere y'iteraniro n'imbere y'Imana nahuye n'umuntu muri 2009 mfite gahunda yo kujya kwiga i Bugande narasezeye abantu naraguze ibikoresho mpura n'umuntu kiruhura muri ADPR aravuga ngo bamuciye igitsina muri Jenoside witonde arangije aravuga ati umuntu wabinkoze naramubabariye naramufunguje niba umuntu akwiba ntumubabarire ubwo mugira imbabazi nibuka abantu bose nanze kubabarira kubera ibyo bankoreye mbonye umuntu wabari wamuciye igitsina bitavuga nti imbabazi ndazitanze namubwira niba wese komba kugisenye wazaza gutanga ubwo buhamya ati nta telefone ngira nifata nimero yanjye wowe nubona telefone uzahamagara ngiye mbigisenye nkora ibiganiro kuri RC Rubavu radio y'abaturage ba muri paruwasi ya Gisenyi mu mujyi wowe nubona telefone uzahamagara ngeze Gisenyi ndeba Pasteur Claude aherutse hano umushumba Claude w'Imana aherutse hano twari kumwe yaranyoboye bwira Pasteur nta buhamya ugira ati kubera iki ninabonye umuntu utagira igitsina ati kandi uzikoraho wamubonye ntitwahuye twicaranye ku ruhimbi uwo muntu wamubonye ntitwicaranye aho mushaka azaza gutanga ubuhamya ati none se agira telefone ntiyambwiye ko nayibona azaza haci ibyumweru bibiri telefone irampamagara nyitabye umuntu arambwira ngo nitwa Sabimana Salatier aho ni amakuru yanjye nzi igitabo cye kirahari yanditse bitabo ati naje na Virunga waza ukamfata ko naje nkajya gutanga ubuhamya mbwira mugenga mudiya ko ntizana imodoka tujya gufata umukozi w'Imana utagira igitsina yaje tujya gufata Salatier tujya mbuga ngari Salatier atanga ubuhamya abantu barapfa barashira rw'ibyamubayeho ndamuzengurutse umujyi wa Gisenyi yarangiza gutanga ubuhamya akavuga ati buri mwaka ngi burayi gushyiramo agapira nzajya nihagarikiramo uyu mwaka rero taha nta kintu ndabona pastor ati mushyireho igiseke mu shyikira umuntu w'Imana wakibwa ko ufite igitsina rutagifite uti akira twamuhaye amafaranga Salatier turasura korali Bethlehem perezida wa Bethlehem yitwa Inosa Muhira sigari rimba muri Sharoma hangaha twari kumwe turasura korali Bethlehem nijoro ijya mu cyumba hejuru Gisenyi baradutegereza umuntu araza abwira Pastor Claude arambwira atari kuriya mukisi mwatumiri kuko atagira igitsina ko muzi muri 2004 avuga ko yajyaga ikuzimu uriya muntu 2004 wajyaga ikuzimu 2009 akaba adafite igitsina si umweskoro Pastor ati ko yanditse n'ibitabo ko ubwo ni ibintu bye bikomeye ati aje agiye gusura korali wamunyujije muri biro tukamuganiriza nzamushoreye umuntu mbaraga yitwa umuntu ngeze ku muryango w'urusengero mudi yako nadutangira aravuga ati pasteur na nyobozi bari muri biro munyuremo babanze bavugishe mbere yuko musanga korali ninjana na Salatier na Fier ninjye wamukuye i Kigali ninjye wamuzanye tugeze muri biro dusanga nyobozi irateranye n'udutebe tubiri yanjye n'iya Salatier turicara pasteur Claude arahaguruka arambwira ati Boniface
ntago turaza gutinda uyu mushyitsi wamukuye namukuye Kigali kiruhura niyo twahuriye nta handi muzi ni nta handi muzi ati hano dufite umudiyakoni wavuze ko ashobora kuba amuzi menya ari kumwitiranya reka mutubwire umudiyakoni arahaguruka aravuga ati ntago nzi muri 2024 turi muhanga turi gahogo uvuga ko wajyaga kuzimu undati ngewe ati baguhaye n'imyenda icyo giye nari impari ati washaka gupfobya genocide akora abatutsi kandi ati nge banciye igitsina ntacyo gira pastor avuga ati mwiterana amagambo ndumva byoroshye nta mugore wicaye muri twe twese turabagabo ntatwereke ibise nabyo oh nyabuneka mube maso mwitonde iyi imbaraga yitwa umuntu muyitondere umuntu ubwo ngubwo nagiye kumva numva icyuya kimanutse mu bitugu urumva ninge wamuzanye kugenda urata abantu ngo ni amashuti yawe ngo uzumirwa bazagukoza isoni uzatangara saratire yabwiye pastor ati nase pastor nambura ubusa mu bantu koko pastor ati nange ndumushumba niwe ubitinya umbwira abari njye ubanza ukuremo kuko ubuhamya ni ikintu gikomeye wa muntu wa mudiyakoni kumbe yari umusirikare abaragusabwira pastor ati pastor ndabona imbaraga zawe zishatse kuba nka nkeye reka nkoreshe izanjye ati ushaka gukora ikizi yarasohotse ntumbaze telefoni yahamagayeho guhumbya no guhumura PPC wa polisi yaraduhagazeho mu nama aho twicaye muri sale komanda ati umuhamagara iki mwiri joro pastor ati n'umuntu twatumiye hano none ubuhamya bwatangiye gukemangwa kwagira ngo umutubarize ati mubaze iki ati mubaze ko atagira igitsina komanda ati n'uwagitangaza kiraguye gute se ati nyine yavuze ko bakimuciye ntacyagira ubwo korari iri hejuru itegereje umushyitsi komanda yaravuze ati ntabwo ntinda akazi k'ijoro kabari kenshi bereka ibyo bagusaba saratera turabona hano hari abantu bakiri batoya ni babasore wowe na pastor musigare mbereke baradusora n'abitwa ba mani barimbaga mu mpuhwe baradusora tujya hanze barakinga saratera abwira komanda na pastor ati mu byukuri bayobozi ntago njya kwirwa mbarushya ngo mbagore nahuye n'ibibazo by'inzara n'ubukene mbona nta handi nateka umutwe ngo bikunde ndi muzima komanda ati manuri pataro akuramo imbunda manuri pataro saratera manuri pataro basanga ni muzima mwumva gashya gahari gakomeye yafashe imbunda amubwira ati nuzamura ipataro ndakurasa nimubwira abari hanze binjire naje imbere naje imbere amaso yanjye yarabyiboneye baroko komanda amubwira ati ngaho funga ipataro arafunga ati nimwicare turicara komanda ati ngiye kugenda ngiye mu kandi kazi uyu muntu yavuye he yazanywe nande pastor ati ni Boniface wamuzanye mana yise nijoro we ubu ndabatinya bantu si mwese ariko ngira amakenga ndatinya ngira ubwoba komanda aravuze ati Boniface ni muntu ki pastor ati ni umuvuga butumwa wacu atakora n'ibiganiro kuri radio hepfo hariya atagira ikiganiro ku cyumweru mu gitondo komanda ati atwo nanjye njya nkurikirana ibyo biganiro yaba ari wese ujye uvuga bya bintu ugendana n'abantu bameze batya komanda ati Boniface yahaguruka ndahaguruka ati umuntu mwahuriye ni Kigali hehe ati kiruhura kuri ADPR ati n'umufite ibihamya bifatika niba ariko bimeze wahuye nawe nk'uko natwe duhuye nawe ahamagara abapolisi bari mu modoka batera saratiera amapingu baramusora dusigara mu nama na ba pastor ukareba mugenzi wawe ukavuga uti okay tugira ngo twabaye ibipopi twese nta wavugaga saratiyari bamutaye mu modoka baba baramujyanye pastor azavuga ati rero nta kindi turaza gukora ngiye ngiye kuganiriza korari hejuru abandi ni mutahe njya mu rugo n'abagamo nsanga baryamye ari nka saa sita z'ijoro ndaryama mu gitondo nibaza ukuntu ndaza kubwira iyo famiye ukuntu nazanye umuntu utagira igitsina muri urwo rugo nkora n'ibintu bikomeye ngize amahirwe mu gitondo umuntu pastor araje mu iyo famiye aravuga ati naje kubasura mbabwire n'ibintu byaraye bitubayeho ati ngira ngo hari Boniface ntabyo yababwiye mamiranzi n'umudamu twabanaga ati nta kintu yatubwiye ati twari tuje kubabwira ko wa muntu bagendanaga nta gitsinagira mamiranza ataho ati nyine nabwiye Boniface ndabwira ni murana nawe uzakoreho wumve wowe ujye urano ariko mamiranza yarantangaje aravuga ati abantu b'iki gihe ni wowe umuntu aravuga ibintu nka biriya warangizwa mwitondera abantu wowe umuntu azakubwira ngo yabaga ikuzimu ukirwa ugendana nayo ngo uyu nguyu yavuye ikuzi ubu se nibyo uri kuturatira aho ngaho imbaraga yitwa abantu ni imbaraga igucogoza dufite abantu ubu ntaga aho turi siho twakuye kuba turi dufite abantu bagiye baduca intege nge ndabazi sinakirwa mbavuga dufite abantu bagiye baduca intege baratudindiza twiga bitinze dushaka bitinze reka nsoze wenda nzavugana na mwarimu wenda ibindi bisigaye tuzabivuga masaha yacu yadufashe kandi ya Nyarugenge tuyubaha cyane mwari imbaraga ya nyuma ngo nyivuge mwarimu arabivuze imbaraga ya nyuma icogoza abantu ibuza abantu kugera ku by'Imana yavuze ni imbaraga yitwa ibikomere ibi byo bizatuma hari ingaruka mu gihe ntazi ikintu cyitwa ibikomere
n'imbaraga ibana n'umuntu ikamutanya n'abantu ibikomere n'imbaraga ibana n'umuntu ikamubuza kurira indege yayuyira ibikome uziko umuntu wamuvuga bakavuga ngo runaka twabonye agenda n'igare kubera ibikomere kwese rwavuga ngo babonye agenda n'igare ngo birabareba none bakubonye ugenda n'indege aho bakubonye niho ariko kubera ibikomere aho kwiyakira ngumve ko hari ikimana yakora ugira umwe tugira ishyaka we gucogora ugere ku by'Imana yavuze ugahora mu buzima bukomeretse iyi mbaraga nayo tugomba kurwana nayo kugera twitsinze tugasohoka mu iyo mbaraga tugatangira kwiyubaka tukaba abantu badasanzwe turi ku nshuro ya 30 ku nkuru ya 30 ntago imyaka ubuzima twanyuzemo ntago twagombye kuba turi abantu bagikomeretswa n'abantu ngo runaka he byageze kuba by'amazuru he byageze kuba by'amasura nyaboneka soka aho hantu ni habi hakwica hakuza umugisha amen munyikirize amen naritangiriye hejo none ndirangirije hasi ariko naha niho nashakaga ibyo kuza kukugurutsa ibyo kuza kukunyeganyeza ufite karande zakokamye urataha wagera mu rubuga sanganirwa nayo tugomba gucagagura iyo mikozi tugomba kwikubita hasi kuburyo utavuga ngo byanga bikunda uyu munsi numvije kudacogora kudacika intege byangeza ku kimana yavuganye nanjye nimuvuge ngo amen aha rero habi biseke bajya basengera babifashe bagiye kuzana aha ngaha ariko mbere yuko babizana shaka ndumva mu mutima ndumva ijwi rinyongoreye rimbwira ngo dusengere umuntu uri mu iriteraniro wiyiziho karande akababo niyo karande yaramubujije kugera ku mugisha w'iby'Imana yavuganye nawe bijya gusohora karande ikagusura bijya gusohora ikabyuka ndakwinginze wowe tugusengere by'umwihariko uwo muntu ndamwumvise turaza kumusengera tumutandukanyije na bya byifuzo bajya basengera ahangaha dushaka gusengera umuntu uri kwiyumvaho karande yamugizeho imbaraga akaba yumva hari imigozi yanze gucika akavuga ngo ku itariki mwuko kwezi mwuyu mwaka ndi mu cyumba cy'inyarugenge hari imbaraga ya karande imigozi yayo yacitse mbaye umuntu muzima ngwino ngusengere nababonye nkabangaye mutambuke mugire vuba mwe turabasengera by'umwihariko ndabihawe karandi kubuza gukira karandi kubuza gushaka karandi kubuza kubaka karandi kubuza kwiga karandi kubuza oya tambuka tuyicagagure ntago imyaka ufite ubwo buzima rwa rukwiye kubukirimo oya ntago mwarimu yawe iki cyumba imyaka ingana irya ngo tube tubana na za karande zimeze oya iyi migozi igomba gucikagurika tukayica iyi mbaraga mureke tuyirwanye iyi mbaraga mureke tuyikubite bakozi b'Imana muhaguruke intambara irabaye tugiye kurwana karande uyature uyivuge niba ari ubusambanyi uvuge ngo ndayiciye niba ari uburozi uvuge ngo ndayiciye kubyarwa n'abarozi bakakuroga uburozi kubyarwa n'abasambanyi bakakuroga ubusambanyi kubyarwa n'abakene bakakuroga ubukene muyice badiyakoni mudufasha Olivier mudufasha abantu batambuka naho uri hose bahafukana izi mbaraga tugiye kuzica abantu mwese mwicaye muhaguruke uwumva nta karanda afite akaba yumva yadufasha gucagagura iyi migozi ahaguruke tubicagagure kuko ari ibintu tugomba kwanga arambwiye ngo nsengere isengesho ngo mwarimu araza gusenga yabyibo baraza kubisengera utamuke isi yuzuye ibiteye ubwoba n'ibiducinege mu mwijima utuma tutareba imbere iyo tujya nubwo bimeze bityo nzi neza ikimana yamvuzeho kuko ari nta jambo imana ivuga maze ngo rihere nzogera ku cyo yavuze nzogera ku cyo naho yambwiye kuko imana tugiye gukubita karande wibeshye ivuze iyo ifuse yategeka bingako ifite ijambo borya nyuma kuri nje haleluya isi yuzuye ibi ubwoba n'ibiduci mu mwijima utuma tutareba imbere iyo tujya nubwo bimeze bityo urabizi ikimana yamvuzeho
kuko ari nta jambo kuko ari nta jambo imana muvuge ngo nzogera kucyo yavuze zogera ku uzahagera iya turi haye magambo iya turahaye magambo umuntu wese urimo iriteraniro akaba yumva akaba avuga nasubiramo aya magambo kandi uvuge cyane n'ijwi rirenga rimwe kabiri gatatu vuga ngo mwami Yesu ongera ijwi mwami Yesu ongera ijwi mwami Yesu ni wowe buzima ni wowe buzima ni wowe buzima ni wowe buzima ni wowe mibereho ni wowe mibereho ni wowe uduhindura abazima ni wowe uduhindura abazima uhereye nonaha uhereye nonaha uhereye nonaha uhereye nonaha iyi tariki iyi tariki uku kwezi uku kwezi uyu mwaka uyu mwaka iki kinyejana iki kinyejana n'iki gihugu iki gihugu baye musha baye musha baye musha baye musha baye musha baye musha baye muzima baye muzima darwana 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 n'imbaraga n'imbaraga iyariyo yose iyariyo yose imbuza imbuza kugera kugera kubyanjye kubyanjye imbuza imbuza kwakira kwakira ibyanjye ibyanjye imbaraga imbaraga impombya impombya ndayisenye ndayisenye ndayikubise ndayikubise ndayiranduye ndayiranduye ndayirukanye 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 kubankomokaho abankomokaho kubabi wanjye ha abantu ukoresha abantu ukoresha mu kazi abo nkoresha abantu ucumbikiye abo nabugomba kubwira imana ngo nabo nirukanye kara hari ibintu byawe byahombye kubera abantu ba ayi karakonda gahishuriwe imbaraga yitwa abantu bakugendaho muri kubaza ukubayeho muri wirwa agenda ku buzima bwawe vuga ngo mwami Yesu muri iri teraniro ndumva mbaye muzima ndumva mbaye muzima ndumva nakiri imbaraga ndumva nakiri imbaraga singira uwo ngomba kuba we singira uwo ngomba kuba we ndabyakiriye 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 ndabyizeye ndabyizeye vuga ngo ndabyizeye ndabyizeye vuga ngo nsa nabyo ndasa nabyo ndasa nibyo ndasa nibyo nizeye ndasa nibyo nizeye ndasa nibyo nizeye uhereye none uhereye none hajya iteka ryose ukageza iteka ryose ndabyakiriye ndabyakiriye ndabyemeye ndabyemeye komera imana amashyi haleluya kugira izimana impundu komera imana amashyi kugira izimana impundu haleluya haleluya amen haleluya haleluya asifiwe muhaguruke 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 wowe murasa kugenda muhaguruke namwe muhagaze muhaguruke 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 tumaze kwiga ijambo ryitwa kudacogora cyangwa kudacika intege hobera abantu babiri cyangwa batatu ubabwire ngo uhereye none gira imbaraga mu byukora hobera babiri batatu babwire ngo akira umwete akira kudacogora akira kubaho jya gucuruza jya kwiga genda jya mu mirimo yawe imana iri kumwe nawe komera imana amashyi ubugiriza imana impundu abashumba begere hino bakozi b'imana begere hino mwarimu atuyobore mese tuvuge haleluya gatatu haleluya haleluya amen wongera cyane gatatu haleluya tuzamure ibiganza twese duhereze imana icyubahiro haleluya bigumeyo hanyuma dusengere igihugu cyacu dusengere n'itorero
tugira ngo mana igihugu tukishize mu maboko yawe n'itorero turishize mu maboko yawe imana itugirire neza duhagarika imigambi ya satani mu izina rya nde usengera itorero usengera n'igihugu itorero n'igihugu data mwiza mu izina rya Yesu Kristo turi imbere y'amaso yawe data turagushimiye turagushimira ku bw'itorero ryawe turarisengeye itorero ryawe turishyize mu maboko yawe kugira ngo urigirire neza urirengere mana nyiringabo ni wowe mutwe waryo kandi waravuze ngo amarembo y'ikuzimu ntabwo azarishobora turagushimiye mana kuko ukunda itorero nta kintu cyera cyirabura witayeho nk'itorero turarisengeye kugira ngo ugire neza umurimo wawe turawusengeye usengeye itorero ryawe mu rwanda ndetse no mu bindi bihugu mu izina rya yesu kristo abera bawe bose tubashyize mu maboko yawe kugira ngo mana ubane nabo dusengeye n'iki gihugu cyacu cy'u rwanda mu izina rya yesu kristo dusengeye inzego zose z'ubuyobozi turazisengeye turasengera mwami uhereye kuri perezida wacu paul kagame turasengera mana minisitiri w'intebe abaminisitiri abadepite abasenateri bose inzego zose inzego z'ubutabera turazikumurikiye zose mu izina rya yesu kristo tukweretse ingabo z'igihugu na polisi tukweretse mana abayobozi b'intara abuturere abutugari ab'imidugudu ab'imirenge bose turabasengeye mu izina rya yesu gira neza iki gihugu tube mu mahoro mu izina rya yesu n'umutekano urambye w'ibihe byose mu izina rya yesu amen.